Mwaramutse neza, Yesu ashimwe. Turi hano kuri gusenga by Mama Ebenezer. Ndabasuhuje buri wese n'igihugu aherereyemo. Shalom, shalom mwese. Ndabasuhuje. Ngewe wumva kuri mikro ndi Mama Ebenezer. Karibu dusenge, dushyire Yesu hejuru. Amen. Reka dusome ijambo ry'Imana, Yesaya 41 umurongo wa 10 haravuga ngo ntutinye kuko ndi kumwe nawe, ntukihebe kuko ndi Imana yawe, nzajya ngukomeza ni koko nzajya ngutabara, kandi nzajya nkuramiza ukuboko kw'iburyo ariko gukiranuka kwanjye. Amen. Imana ishimwe. Data twese ahabwa icyubahiro kubwira ijambo ryo muri Yesaya igice cya 41 umurongo wa 10. Haleluya. Ngo ntutinye kandi ntukuke umutima, ntukihebe Imana kuko ndi Imana yawe. Ntukihebe, Yesu yarazutse. Ntukuke umutima, Yesu yarazutse. Amen. Nzajya ngukomeza ni koko nzajya ngutabara. Haleluya. Nzajya ngukomeza. Uyu ni Uwiteka kubivuga. Imana idukomeza, idukomereze umutima, idukomereze ubugingo, idukomereze amahoro, idukomereze intambwe zacu. Nzajya ngukomeza niko nzajya ngutabara, kandi nzajya nkuramiza ukuboko kw'iburyo ariko gakiza kanjye. Ariko ukuboko kw'iburyo ariko gukiranuka kwanjye. Imana ishimwe. Nzajya ngutabara. Humura, Yesu ni muzima, ni umutabazi, kandi nzajya nkuramiza ukuboko kw'iburyo. Yesu ni uturamira, araturamira kwe, araturamira umunsi ku munsi ngo tudapfa tudasitara, tutanyeganyezwa. Ndabimushimira kandi uturagira. Umwami ahimbaza. Ntutinye kuko ndi kumwe nawe, ntukibe kuko ndi Imana yawe, nzajya ngukomeza ni koko nzajya ngutabara, kandi nzajya nkuramiza ukuboko kw'iburyo ariko gukiranuka kwanjye. Mwami Yesu turagushimiye. Turagushimiye ihumure uzanye iki gitondo. Haleluya. Iri humure. Turasenze tugushima Mwami. Uyu munsi ushimwe, uratubyukije amahoro, ubuzima burimo. Uratubyukije Mwami. Turasenze tugushimira ubuntu n'imbabazi utugiriye, neza yawe utugiriye. Haleluya. Ubuntu mu izina rya Yesu. Turagushimiye Kristo mwiza, turagushimiye Mwami w'abantu, turagushimiye urihagije, turagushimiye umutabazi, turagushimiye umukiza, turagushimiye Mwami. Haleluya. Izina ryawe rihimbazwe. Warakoze Mwami, warakoze Mwami, warakoze Mwami, warakoze Mwami, warakoze Mwami, warakoze Yesu kuvuza mu isi ukadupfira. Warakoze. Aha niho dukura kudatinya. Yesu, aho niho dukura kutiheba. Ibiza guhinyuza kwizera kwacu ni byinshi, ariko kuko wazutse natwe Mwami uradutsindishiriza, uraturwanirira, uratugirira neza mu izina rya Yesu. Yesu Uwiteka niwe Imana. Yesu ni Imana. Yesu ugira neza. Ni wowe udukomeza. Dukomeze kandi udukomereze amaboko, dukomeze kandi udukomereze umutima, dukomereze ubwenge, dukomeze mu nzira y'agakiza, dukomeze mu nzira y'ubuzima, dukomeze Yesu mu isi y'ibifatika, dukomeze mu mibereho yacu, dukomeze Papa. Haleluya. Tuzamure mu izina ryawe. Wakomeje umuntu ntawamumanura, wakomeje umuntu ntacyo yakora. Haleluya. Ndagushimiye Mwami. Izina ryawe rihimbazwe. Singizwa Kristo, singizwa nyir'ingabo Imana, singizwa mubyeyi, singizwa wowe nyir'ibihe, singizwa. Ngo nzajya ngutabara kandi nzajya nkuramiza amaboko ukuboko kw'iburyo nako ariko gukiranuka kwanjye. Haleluya. Yesu turasenze kugira ngo dutinyure mu buzima bwacu. Mu izina rye turasenze, tubabarire kwiheba, ukuremo kwiheba. Buri muntu wese wihebye, uzumva iyi audio, uzumva iyi video, Mwami umuvure kwiheba. Uko azaza yihebye, uzajya uvura ibyo bikomere, uvura impamvu yose itumye yihebye, umugirire neza Mwami. Nzajya ngutabara, utabare mu gihe nk'iki Yesu. Dutabare. Nkuramiza ukuboko kw'iburyo, turamiza ukuboko kwawe, ukuboko kwawe kuturamira, ukuboko kwawe. Haleluya. Kubane natwe ukuboko kwawe mu izina rya Yesu, mu mbaraga za Yesu, mu buntu bwa Yesu. Haleluya. Turagushimira Mwami, turagushimira Kristo.
izina ryawe nirishimwe, izina ryawe nirihimbazwe. Ndagushyira hejuru, ni wowe Mana, ndagushyira hejuru, uri mwiza, ndagushyira hejuru, urakomeye. Haleluya, haleluya. Turashima Yesu, we waduhaye gushira amanga, guhagarara tudatinya. Biravuga ngo ntimutinye, ntimubatinye. Uku gutinyuka rwose, uku kudatinya, uguhagarara ni umunezero, kandi ukumva uri fieri ya Yesu. Nuko Yesu yazutse, yatazuka byari kubibinde. Ko turashimira Imana datazo Yesu mu bapfuye, ntukihebe. Haleluya. Imana ndayishimira kariyo itugirira neza mu byago no mu makuba, ntitwihebe. Mu bintu turi gucamo ntitwihebe. Ndashimira Imana kare igigira neza, nzajya gukomeza. Uwiteka ni ukomeza umuntu, nzajya ngutabara. Haleluya. Uwo muntu wese ufite ikibazo, bwira Yesu ngo gutabara. Mubwira ati ntabara aha n'aha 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 n'aha. Data we shimwa, kariho dutabara Mwami. Utabare buri muntu wese ufite ikibazo, tabara Mwami. Ndagutakiye utabare, kandi nzajya nkuramiza koko kw'iburyo, koko kw'iburyo kuturamira. Ramira ingingo zacu, ramira ubuzima bwacu, ramira iminsi yacu yo kuba, ramira amateka yacu, ramira imibiri yacu. Turamire mu gihe nk'iki, turamire Yesu, turamire Yesu, turamire Yesu, turamire Yesu, turamire Yesu. Tunganye ibyacu, tunganya Yesu, intambwe zacu tunganya muri. Haleluya, haleluya, mu izina rya Yesu. Yesu shimwe, himbazwe, ushyirwe hejuru, uri mwiza, urakwiriye, singizwa none n'iteka ryose. Amen, amen. Imana ishimwe, data twese ahabwe icyubahiro.